Shalom shalom, bwoko bw'Imana, Yesu ashimwe cyane. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Imana ihabwa icubahiro muri kino gitondo, yongeye kutugirira neza. Mureke tuyishime, mureke tuyihimbaze, mureke tuyishyire hejuru, kuko iba ikoze ibidasanzwe ku buzima bwacu. Bene data, iyo tubyutse turi amahoro, tuba dukwiye gushima Imana, tuba dukwiye guhimbaza Imana. Ntabwo ari imbaraga zacu, ntabwo ari twebwe tuba twabikoze, ahubwo ni ikiganza cy'Imana n'amahirwe ayandi Uwiteka abaduhaye kugira ngo twongere tuyishime kandi tuyihimbaze. Imana ibagire neza kuri mwebwe mwese mubaze gufata akanya kanyu muri kano kanya kugira ngo dusenge, kugira ngo twumve ijambo ryayo, twumve ijambo ry'Imana, kandi kugira ngo twinyingire n'abandi bantu batandukanye. Imana ibagire neza. Muri iki cyumweru dukomeje nanone kuvuga cyane ku Mwuka Wera, kuri Mpwemu Yera. Kubera iki turi kuvuga kuri Mpwemu Yera? Kubera iki turi kuvuga ku Mwuka w'Imana? Ni kubera ko ubuzima bwacu hano muri iyi si ntabwo bushobora gutumbera mu mugambi w'Imana, ntabwo bushobora kujaho Imana ishaka igihe cyose tudafite Umwuka w'Imana mu buzima bwacu. Bene data, iyo usomye histoire y'intumwa zabayeho mbere yacu, ni ukuri ubuzima bwabo bwahindutse ari uko batangiye kuzura Umwuka w'Imana. Umunsi buzuye Umwuka Wera, ubuzima bwabo bwarahindutse. Bene data, mureke natwe twemerera Imana itwuzuze Umwuka Wera, kuko twuzuye Umwuka Wera twabasha gukoreshwa n'Imana ibidasanzwe. Reka nkwibutse ko kuzura Umwuka Wera ni isezerano ryacu twese. Ntabwo Imana yabihaye intumwa zonyine, ni isezerano ryacu twese. Kandi Imana irifuza kubikorera umuntu wese ufise uwo mutima ukingutse, umutima ukingutse. Haleluya! Ndagusaba kugira ngo ukingure umutima wawe muri kino gitondo, Imana igusukemo umwuka wayo, Imana ikuzuze imbaraga zayo, Imana ikuzuze ubwiza bwayo. Haleluya! Sinzi niba ubyizeye, ariko nubyizera uraza kubona igitangaza mu buzima bwawe. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 2 umurongo wa 15, Bibiliya iravuga ngo Petero ari gusubiza abantu arabwira ngo aba ntibasinze nk'uko mwibwira, kuko ubu ari isaha ya 3 y'umunsi. 16 ngo ahubwo ibyo mureba ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweri ngo Imana iravuze iti uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, ngo nzasuka, haleluya, ku mwuka wanjye ku bantu bose. Haleluya, haleluya! Ni isezerano ry'Imana. Imana yabisezeranye kuva kera, mu gihe cy'abahanuzi, mu gihe cy'isezerano rya kera. Imana isezerana ko izasuka umwuka wawe ku bantu bose. Haleluya! Sinzi impamvu wowe udashaka kuzura umwuka w'Imana, ariko nanone niba ufite inyota, niba ufite inzara n'inyota byo kuzura umwuka w'Imana, iki gitondo Imana iraza kubikora ku buzima bwawe. Iki gitondo nukingura umutima wawe, hari umwuka w'Imana ugiye gusukwa ku buzima bwawe. Uyu mwuka w'Imana nugera mu buzima bwawe, ubuzima bwawe buraza guhinduka. Uratangira kuba umuntu udasanzwe, uratangira gukora ibidasanzwe, uratangira kwizera kuri hejuru cyane. Haleluya! Ngo Imana izasuka umwuka wayo ngo ku bantu bose. Haleluya! Ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, ngo kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura. Haleluya! Abahungu n'abakobwa tuzahanura. Bene data, reka mbibutse ko Imana irifuza kongera guhagurutsa une generation, urunganwe rw'abahanuzi. Haleluya! Imana irifuza guhagurutsa abakobwa n'abahungu buzuye umwuka wera, babasha guhanura, bagahanura ibizaba, bagahanura ibigiye kuba, bagahanura ubwoko bw'Imana. Haleluya! Mureke twemerere Imana muri kino gitondo, mureke twemerere Imana isuku uwo mwuka wayo ku buzima bwacu, isuku umwuka wayo kuri twebwe, kugira ngo tubashe guhanura itorero, duhanurire igihugu, duhanurire abantu bamenye icyerekezo cya Imana tuganisha. Iki nicyo gihe kandi kirageze kandi kirasohoye. Bene data, mureke twitegure kwakira iyi muvuma igiye guhaguruka, igiye kuza, y'abahanuzi, y'abasore n'inkumi buzuye umwuka wera. Haleluya! Kandi aba ntawe uzabasha kubahagarika, kubera ko Imana izaba iriko irakora, Imana izaba iriko irakorana nabo ibidasanzwe. Haleluya! Ntabwo ari ibi gusa, ngo n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe banyu babarimwo bazarota. Haleluya! Ngo ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye bo muri iyo minsi nzabasuka ku mwuka wanjye, bazahanura. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Reka mbabwire, bwoko bw'Imana, mureke dutakambira Imana, twinginga Imana. Hari ibintu byinshi biri kuba muri iyi si, hari ibintu byinshi bigenda biba mu buzima bwacu kubera ko tudafite umwuka w'Imana. Umwuka w'ubuhanuzi usa nkaho uri kuzima, ariko nitwasenga Imana igasuka umwuka wera ku buzima bwacu, nta bintu bizongera kudutungura. Mwibuke Imana yarasezeranye ngo nta kintu na kimwe kizaba Imana itabitumenyesheje. Izabitumenyesha gute? Izabitumenyesha binyuze mu buhanuzi. Ariko rero mureke dusabe Imana, twinginge Imana idusukeho umwuka wera kugira ngo tubashe gukoreshwa ibidasanzwe. Mureke dusenge muri kino gitondo, inginga Imana muri uyu mwanya, mbwira Imana ngo: "Mana, ndanyotewe umwuka wawe, ndanyotewe imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kirisito." Mana, turagushimiye, tuguhaye icubahiro kuko uri Imana igira neza, uri mu ruhande rwacu. Turasenga muri kino gitondo kugira ngo udusukeho umwuka wawe mu izina rya Yesu Kirisito. Asengera mwene data ariko aranyumva, Mwami, muri kano kanya. Reka Mwami umugenderere, reka Mwami umugenderere, reka Mwami umugenderere mu izina rya Yesu Kirisito. Mwuka wera, sukwa kuri twebwe. Mwuka wera, sukwa ku muntu wese akwiteze muri kino gitondo, afite inyota yo kukubona mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami kubw'umwuka wawe wera, urakoze Mwami kubw'imbaraga zawe zigiye kumanukira ubwoko bwawe muri kano kanya. Akira imbaraga z'Imana, akira umwuka w'Imana, akira umwuka w'Imana, akira umwuka w'Imana mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya! Urakoze Mwami kubikoze, urakoze Mwami kubikoze mu izina rya Yesu Kirisito. Amen. Uwiteka abagire neza. Komeze kuba muri uyu mwuka wo gusenga, komeze kwinginga Imana uri hose. Mwuka wera agiye kumanuka mu buzima bwawe, Mwuka wera agiye gukorana nawe, Mwuka wera agiye kukwishurira kuko Imana yarabisezeranije kandi igiye kubikora. Imana ibagire neza, bwoko bw'Imana. Ugire umunsi mwiza, musangize abandi iri jambo kugira ngo nabo bahabwe umugisha. Mwari muri kumwe nanjye Arsene Ndikumana, mwarahezagiwe. Shalom, shalom.